Wa mbere. Yohana wa mbere. Yohana. Kasome. Yohana wa mbere. Reka mbasomere basi. Hanyuma y'ibyo yongera kwiyereka abigishwa be ku nyanja ya Tiberiya. Yiyerekana atya: Simoni Petero na Toma witwa Didumo na Natanayeli w'i Kana w'i Galileya na bene Zebedayo n'abandi bigishwa bari kumwe. Nuko Simoni Petero aramubwira ati: "Ngiye kuroba." Baramubwira bati: "Natwe turajyana nawe." Barahaguruka bikira mu bwato, ariko bakesha ijoro, ariko ntacyo bafashe. Umuseke umaze gutambika, Yesu arahagera mu kibaya cy'inyanja, ariko abigishwa ntibamenya ko ari Ari. ari we. Yesu aramubaza ati: "Yemwe bana banjye, mufite icyo kurya?" Baramusubiza bati: "Ntacyo." Arababwira ati: "Nimujugunye urushundura iburyo bw'ubwato, murafata." Nuko barajugunya, ntibaba bakibasha kurukurura kuko ifi zari zabaye nyinshi. Haleluya! Iri ni ryo jambo rifunguje amasengesho yacu y'uyu munsi. Haleluya! Ni ukuvuga ngo abantu bari mu buzima busanzwe, Petero na Yohana bari mu buzima busanzwe nk'uko natwe dukora ubuzima busanzwe, ariko hano Bibiliya itubwiye ko ibintu byari byanze. Imana ishimwe cyane. Byari byanze kuko bakoraga umwuga wo kuroba, ariko icyo gihe bararoba ariko biranga. Ntitwiyibagize ko hari igihe bari bararobye bikemera, ariko igihe kiza kugera bikanga. Imana ishimwe cyane. Nuko Bibiliya imbwira ko Yesu yari ari muri ubwo bwato. Imana ishimwe cyane. Rero bari babuze, ariko batazi umuntu bagendana uwo ari we. Imana ishimwe cyane. Ushobora kugenda, ushobora gukora, ariko utazi umuntu ugendana nawe ko afite imbaraga cyangwa afite ubushobozi, kuko aho kugira ngo twereke Imana ibibazo dufite, tuzajya twereka ikibazo uburemere bw'Imana yacu. Aleluya! Nuko ngo baragenda, ngo bararoba, ariko kuroba biranga. Baravuga ati: "Se tubigenze gute?" Ariko baza kumenya ko bari kumwe n'umuntu ukomeye. Baravuga ati: "Twabuze ibyo kurya, ibintu byanze," nk'uko natwe hano tuvuga ati: "Ibintu byanze, Yesu, ibintu byatuyobeye." Imana ishimwe cyane. Arababwira ati: "Ubwo bimeze gutya, nimugire gutya." Aleluya! Uyu munsi ndatangariza buri muntu wese uri hano, Yesu aramuha umurongo ngenderwaho. Imana ishimwe cyane, kuko turi kuva muri Egiputa tujya muri Kanani. Muri Egiputa ni inzara, muri Egiputa ni ugutotezwa, muri Egiputa ni agasuzuguro, muri Egiputa ni ugukoreshwa imirimo y'ingufu, muri Egiputa ni uburetwa. Mbega turi mu buretwa. Imana ishimwe cyane. Ariko Yesu nahagera uyu munsi, aleluya, arakuvana muri Egiputa, akwereka umurongo ngenderwaho. Nshimye Imana kuri aya masengesho twakoze. Ngiye guhera ku munsi wa mbere nayatangiye, Imana yampaye message. Ejo Imana impa message. Iri joro yampaye indi message nizanjye ku giti cyanjye, ntabwo ari iz'itorero. Imana ishimwe cyane. Ariko Imana yanyeretse ikintu gikomeye cyane nijoro, inyereka abantu biyita abavugabutumwa kandi imbere ari amasega aryana. Imana ishimwe cyane. Inyereka umuntu kabisa kandi ubona ko kabisa ari mu ijambo, ariko inyereka ko atari umukozi k'umurimo. Natangajwe n'uyu mukozi w'Imana mu gitondo yabyukiye mu rugo. Imana ishimwe. Uyu mukozi w'Imana yabyukiye mu rugo cya saa 2, yarahageze, ariko ahita ambwira amagambo ajyanye n'ibyo narose. Arambwira ngo: "Debo, Imana igiye kugukoresha birenze ibyo wowe wibwira, ngo Imana igiye kugukoresha urenge urwego rw'abahanuzi, kuba umuntu wamubona ngo arakaze." Urumva umuntu wamubona. Imana ishimwe. Ni ukuvuga ngo Imana irashaka ko muri iyi minsi umuntu agiye gutungwa nayo yivomeye. Imana ishimwe cyane. Kubera ko nituvuga ngo runaka runaka, tuzasigara inyuma. Kandi muri iyi minsi twebwe ni ugutera intambwe kugira ngo tujye muri Kanani yacu. Nindeba ibya Kere bizansubiza inyuma. Nindeba ibya Ana azansubiza inyuma, nijya kureba imikorere ye. Rero birashaka kwiyambura ibyo tubona by'abantu, tugatera intambwe twebwe. Imana ishimwe cyane. Kandi gukizwa tubyongereho no kwera imbuto, kugira ngo tubashe gukorera iyi Mana yacu. Imana ishimwe. Ni ukuri Imana izi ubuzima tubayemo, izi aho turara, izi n'aho twicara, izi myicarire yacu n'imihagurukire yacu. Imana izaturengera, kuko aba bantu bari bashoboye ibintu byanze, ariko arababwira ati: "Inshundura noneho saha mugomba kunaga." Twebwe hari igihe tuvuga ngo reka dushakira aha, kumbe atari Imana idushaka. Ariko nitwemerera Imana, izavuga ati: "Rero icyerekezo nimba atari turi hano Nairobi," izavuga ati: "Icyerekezo burya ntabwo ari Nairobi. Reka mwebwe muri kubona ko hari n'umuntu wicaye hano azi ko azasazira Nairobi, azagira gute." Ariko Yesu uyu munsi azaguha icyerekezo. Aleluya! Yesu aze anaga urucundura, akubwiye ngo naga hariya, kuko njyewe nanagahara nkavuga ngo ndabona aka kazi ka salon niko wenda gapfa kumpa ikintu. Ariko Yesu aje yanambwira ati: "Salon buriya rero we ntibikunda, katira hano wenda unkorere." Nabyo birashoboka. Niho uzakura umugati kandi niho uzakura amahoro. Imana yacu ishimwe cyane. Rero buri muntu wese uri hano, Yesu agiye kuza muha icyerekezo. Amen. Ahantu waroberaga washobora kuba udafata, ahantu waroberaga hashobora kuba nta fi zari zihari, ahantu waroberaga washobora kubona ari fucking job, ari akazi katafite ingufu. Ariko Yesu nakubwira ngo nagahari, ukabyemera. Erega bisaba no kumwemerera. Imana ishimwe cyane. Ntabwo erega Yesu ntabwo afata ku ngufu, akoresha umuntu wemeye. Nutemera azakureka, ariko niwemera azakubwira ati: "Gira gutya." Aleluya! Nugira gutyo uzaroba ifi nyinshi cyane ure naho zikwiza. Imigisha y'Imana, iyo tugiye mu murongo w'Imana, aho Imana idushaka, imigisha y'Imana iza ari myinshi. Imigisha y'Imana ni turayora, ntabwo wabona aho ugenda uyora, ntiwabona aho ukwiza. Imana ishimwe cyane. Rero buri muntu wese uyu munsi Imana iramwereka Kanani y'ahantu agomba kugera. Erega dukeneye ko Imana iduha umurongo ngenderwaho, kuko Imana uri Nairobi, navukiye mu Rwanda, aha ubu ndi Nairobi, ariko sinzasazira Nairobi. Rero Imana igomba kunyereka Kanani yanjye nzasaziramo. Kanani yanjye nzasaziramo ni imigisha yanjye. Haleluya! Ni ahantu nzakandagira nkavuga ati: "Wow, my God, uyu ni wa musozi wanteguriye." Haleluya! Uyu ni wa musozi wo kutababara, uyu ni wa musozi wo kutarwara, uyu ni wa musozi wo kutigunga. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Iyo Kanani niyo Kanani Imana igiye kutukandagizamo. Kandi Kanani nta kwicuza, tuzarya ibyimejeje. Haleluya! Tuzarya imbuto tutateye, tuzaba mu mazu tutubatse. Bibiliya niko itubwira. Ariko ijambo rijya rintera ubwoba, njyewe rero, njyewe nshobora kuba nzaba n'umuherwe, ariko umuherwe ufite condition, kuko njyewe ujya imbwira ibintu byinshi, ariko ikambwira ngo: "Ariko ntuzibagirwe." Haleluya! Amen. Namwe rero ntimuzibagirwe, nimumara kurya mugahaga, musoromye ku biti mutateye, mubaye mu mazu mutubatse. Haleluya! Ntimuzibagirwe. Ubu hari umuntu n'imodoka tutazigenda. Ufite imodoka yawe witwaramo, ntuzibagirwe ko hano hose siho tubikura. Erega hano ku Gasambi niho dukura Kanani, kujya muri Kanani. Haleluya! Ariko Kanani yo Yesu yambwiye ko agiye buri muntu wese ari bumuhe umurongo ngenderwaho Amen. kugira ngo buri muntu wese amenye Kanani y'amasaziro ye. Njyewe yarayimpaye umunsi natangiye ejo mu gitondo, yanyeretse Kanani y'amasaziro yanjye. Imana yacu ishimwe cyane. Urumva ariko aya masengesho mushyiremo imbaraga. Kanani y'amasaziro yanjye njye narayicakiye gutya, ahubwo ntegereje gutya guhura nayo. Ariko ejo yarayinyeretse neza, bitari mu buhanuzi. Nta nubwo nari nsinziriye bazi. Haleluya! Rero namwe ndabatangariza, Yesu abereke Kanani yanyu. Ariko ushobora ibyo muri kwibwira si byo Imana iri kwibwira. Imana ibahereze Kanani yanyu muzasaziramo n'abana banyu. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Ndabashimiye mwese kuri iryo jambo. Kandi Imana yo mu ijuru idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera, ibaha icyerekezo cya Kanani tugomba kwinjiramo. Hazaba ari amata n'ubuki, hazaba ari ubuzima bwiza. Ntimugire ngo ubu buzima bwa Nairobi tuzabwibagirwa umunsi umwe. Hari umunsi tuzaduhamagarana ku matelefone tutari nta kwishyura inzu, nta bukode, nta kwambara ubusa. Icyo gihe muzakibona. Imana ishimwe cyane. Ariko ntituzibagirwe, haleluya. Iri zuba rigirirwa riducoma tuzaryibagirwa muri Kanani, nta zuba, haleluya. Ariko tugomba kuba turi abantu kabisa ni nimba ndi Amerika nkizwe, nimba ndi aho abantu bareba nkizwe, nimba ndi nambutse umupaka nkomeze gukizwa, haleluya. Pana kuvuga ngo ubwo nageze rero ngewe nabaga mu Rwanda, none ubwo mvuye mu Rwanda ko ndi Nairobi aho abantu batazi, aho abantu batanazi ko nkijijwe, reka mpindure système. Umuntu uzatambika système yamubwiye muri Kanani izamuhubanura yongere imusubize muri Egiputa, kuko byose birashoboka, aleluya. Kandi burya kugera Kanani utaraciye muri Egiputa nabyo ntibikunda, kuko niyo wageze hejuru irakumanura ikagusubiza hasi, aleluya, kongera kujya kukwigisha iby'uburetwa. Imana ishimwe cyane. Rero twaje gusenga hano kandi twaje kuvoma, kandi turashaka ko uyu munsi ari bududubize tukanywaho tugashira inyota, aleluya. Uyu munsi turi gushira inyota. Umuntu wese waje ashaka Imana arayibona. Uriya mumama Imana irambwiye ngo imukuye mu bwigunge. Imana ishimwe cyane. Uyu ufite umwana rero, tugiye gusenga, tugiye gushima Imana. Impamvu turi hano, buri muntu wese arasenga mu ijwi riri hasi. Tugiye gushima Imana, dushima Imana ko twateranye. Nitumara gusenga, buri muntu wese ariyeza ku giti cye, ubundi ndakubwira igikurikiyeho. Dusenge. Imana yacu ushobora byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Tugushimiye ko twateranye uyu munsi, Uwiteka Nyiringabo, ngo abakwiringiye bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyega, ngo ahubwo ngo uhora wemye uwo musozi. Mana, niyo mpamvu twaje gushaka mu maso hawe. Haleluya. Haleluya. Umuririmbyi yararirimbye ngo uko biri kose Yesu araryoshye. Amen, amen. Muraza kwihanganira ijwi riba ryagiye, ariko Yesu ni umwami. Amen. Uko biri kose Yesu araryoshye. Haleluya, haleluya. Umuririmbyi arongera araririmba ngo urugamba si urwacu, bene data, ngo ahubwo ni urw'umwami, mwihangane. Amen. Yanesheje Satani ku mugaragaro, natwe azatuneshereza. Haleluya, haleluya, haleluya. Rero wowe washoboye kuboneka hano hantu, wirengagije itegeko ry'umwami. Amen, haleluya. Meshake, Sheduraka na Bedenego bamaze kwirengagiza itegeko, bacaniwe umuriro, itanura riracanwa, rirenyegezwa, rirongera rirenyegezwa, rirongera rirenyegezwa. Haleluya, haleluya. Rirenyegezwa, haleluya. Barangije baravuga ngo nimushaka mwenyegeze, mwongere mwenyegeze, mwongeremo inkwi, ariko ntabwo turi bupfukamire iki gishushanyo. Haleluya, haleluya. Ngo maze bamaze kugera muri uwo muriro, basanze Yesu yabatanze. Haleluya, haleluya. Yesu ajya gutanga mu kibazo, akajya kugihosha utarakigeramo, kugira ngo nukigeramo usange cyamaze gutakaza imbaraga. Haleluya, haleluya. Ikigatakaza imbaraga, wamara kugikandagiramo kigasa naho nta gihari. Haleluya. Umuriya muriro uburyo wari wacanwe cyane, uracanwa cyane, ariko bo baravuga ngo uko biri kose, yadukiza itadukiza, ntabwo turi bupfukame. Haleluya, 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 haleluya. Imana ikigushakaho ni ukuyigirira icyizere. Amen. Yigirira icyizere, iracyafite ubundi buryo. Amen. Nubwo waba uri guca mu bikomeye, nubwo waba uri guca mu ntambara, nubwo turi gukorera mu gihe cya korona, ariko uko biri kose ntabwo tuzareka gupfukama dusenga Imana. Haleluya. Imana ikeneye abantu biyemeza. Haleluya. Haleluya. Ikeneye umuntu wiyemeza akavuga ngo napfa ntapfa. Haleluya. Ese nutinya gusenga kubera ko itegeko ryatanzwe ngo ntimusenge, ukagenda ukiyicarira, iminsi ikiyongera, iminsi ikiyongera, ugasigara witwa umukristo ariko nyamara uwo mu mutima yaragiye. Haleluya. Ese uzatinyuka guhagarara ugahamya Yesu? Muri cya gihe bazaba bakubwira ngo ihakane Yesu wipfire, uzabasha guhagarara? Haleluya. Ese uzabasha kuvuga ngo ndi umukristo, cyangwa uzavuga ngo oya, oya, oya? Haleluya. Ariko nyamara Imana irakeneye abantu babasha guhamya mu gihe nk'iki. Imana ishimwe. Niyo mpamvu wowe wageze hano uyu munsi utari butahe uko waje. Haleluya. Ugomba kwinjira muri Kanani yawe. Haleluya. Bikunde ntibikunde, Farawo arwane ntarwane, Farawo afate ntafate, Farawo ashake izindi ngabo, Farawo ashake ubundi buryo, ugomba kwinjira muri Kanani yawe mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Kuko wirengagije uravuga ngo uko biri kose ngomba kuboneka imbere y'Imana. Uyu munsi iravuze ngo nta muntu undi buhamagare. Abantu Imana iri bushime ko bari buterane baraterana. Na Debora we namubwiye ni Debo, niba nta bwoba ufite uraza duterane, niba ubufite ugume mu rugo. Amen, haleluya. Kandi ari umuyobozi, ariko navuze ngo umuntu uri buyoborwe n'umwuka niwe uri buterane. Amen. Ndashima Imana rero ko twabonetse hano hantu. Haleluya. Mwabaye nka bariya ba Meshaki, mwiyemeje muravuga ngo umuriro nubwo uri kwaka ariko ndawinjira. Yesu nashimwe. Ndahamya neza ko umuntu wese waje avuze ati na polisi iramutse ije nta kundi. Haleluya. Wemeye kwinjira mu itanura, ariko nta n'iyiri buze mu izina rya Yesu. Amen. Kuko umugaba dufite araruta ibyo byose bitugose. Amen. Gehazi yagize ubwoba, abona ingabo zirabagose, abona mbese intwaro. Hari itandukaniro ryo kwa Farawo, hari itandukaniro, hari amagare Farawo afite, ariko hari amagare kandi agomba kutwinjiza muri Kanani. Amen. Sinzi igihe ndimo ndabwira abantu ngo aya masengesho twatangiye twayahaye insanganyamatsiko ivuga ngo twinjire muri Kanani yacu. Ntago nzi uburetwa umazemo iminsi, ntago nzi umusozi umazeho iminsi, ariko turi gusenga ngo uko biri kose tugomba gusohoka mu buretwa. Amen. Haleluya, haleluya. Ejo mu masengesho y'umunsi wa kabiri twari dufite, twaje gusoma ijambo ritwereka ukuntu Mose yavutse, kuko yari umugambi wo kutwinjiza muri Kanani. Amen. Yari umugambi wo kwinjiza Isiraheli muri Kanani. Haleluya. Hanyuma aca mu buzima bugoye, Imana iramutereninga imujyana kuba kwa Farawo kugira ngo abanze atate amakuru yo kwa Farawo. Haleluya. Imana ntishobora gukora ikosa ryo kugushinga umurimo itabanje kugucisha muri training. Haleluya. Umusirikare arabanza akajya ku ikosi rya kurutu, agakubitwa, agasukwaho amazi, akabanza agakurwamo ubugoryi bwose yavanye mu basivire hanze iyo ngiyo, bya bindi yari arimo, mbese bwa buzima bwa gisivire Imana ikabumumaramo. Haleluya. Iyo avuye ku ikosi aza yambaye neza, yafunze. Haleluya, haleluya. Aba yibagiwe za nkoni yakubiswe, aba yibagiwe za mpungure yagaburiwe, aba yibagiwe bya biryo bihiye n'ibidahiye, byose aba yabyibagiwe. Haleluya. Akaza yambaye yafunze neza. Haleluya. Bisobanura ngo avuye ku ikosi. Nguko Imana yagiye yajyanye Mose, imujyana kurererwa kwa Farawo kugira ngo abashe kwiga amakuru y'ibwami, abashe kumenya ese bigenda gute, ese Farawo akunda iki, ese Farawo bigenda gute. Haleluya. Imana irema Mose. Amen. Mose yari mu bana b'abahungu bagombaga gupfa. Haleluya. Ariko ntabwo yapfuye, ahubwo yaragiye ashyirwa ahantu mu rufunzo, baramuhisha babonye yuko ashobora gupfa. Imana ibuza amahoro umukobwa wo kwa Farawo, arenga za pisine z'iwabo, arazirenga, aravuga ngo ndumva uyu munsi ngomba kujya koga mu ruzi. Haleluya, amen. Haleluya! Kuko birakenewe ko mu buretwa hari umuntu ugomba kukuvanayo. Amen. Imana iguhuze n'uwo muntu, Imana ikuremera uwo muntu mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya! Iki ni igihe cyo kuba ibiharamagana, iki ni igihe cyo gutozwa n'Imana. Umuntu utaratojwe ntari bukore umurimo muri kino gihe. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndashima Imana ko hari abagore Imana ihagurukije. Amen. Hari abagore bemeye kuba aba woman fire, abantu barimo umuriro w'Imana, biyemeje ngo twapfa tutapfa. Haleluya! Bene da, hari umuntu nahamagaye. Shanta, ndaguhamagaye. Uzi ko ubundi njya ngushoza. Navuze ngo uyu munsi woman fire nibo bari buboneke. Umuntu uri kumva umuriro w'Imana muri we wo kuba imbere y'Imana, akarenga ku itegeko, haleluya, uwo niwe uri buterane. Ndashima Imana ko Imana yabashyizemo uwo muhate. Amen, amen. Rero iki ni igihe, ntabwo ari uri bubwirize. Nari ndimo ndategura umuntu ugiye kutubwirizaho, nubwo ari kwihuta ariko aratubwiriza abone kugenda. Haleluya! Mushumba wacu turamukunda cyane, aduhesha umugisha. Abashyitsi wenda bataramubonaho baraza kumubona mu minota mike ari bukoreshe kugira ngo agende. Rero jyewe nari ndimo ndategura inzira. Haleluya, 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 haleluya! Turashima Imana. Uradufasha. Turashima Imana cyane. Sicarana na Mariya. Amen. Haleluya, haleluya! Haleluya. Iki ni igihe cyo kuba abanyembaraga. Amen. Iki ni igihe kiri bukoremo umuntu wemeye gutozwa. Amen. Njyewe hari igihe nariraga nkavuga ngo: "Ariko Mana, ushaka iki?" Ariko ubu nibwo ndi kubona ikintu cyangezaga, kuko iyo ntaza kurira muri cya gihe, kano kanya ntabwo mba mpagaze. Amen, amen, haleluya! Kano kanya ntabwo mba mbasha guhangana n'ibi bintu bigaragara nk'aho turi gukorera mu gihe gikomeye. Amen. Ariko ndabizi neza ko tugomba gukora. Haleluya! Kuko Imana yaraduteguye, tugomba gukora. Amen. Jya Imana yaranteguye, Mana yanjye, irantegura, irongera irantegura, irancura, irongera irancurura. Noneho ngeze mu Barabu ubwo ikambwira ngo: "Naraguseye, ndagusya, nkugira agafu keza, ndanakuyungurura." Amen. Ariko mu by'ukuri ntabwo byari byoroshye. Hari igihe nahagaze kuri etaje hejuru, ndavuga ngo biraruta ko napfa. Amen. Neza nkumva biraruta, ariko nkumva ijwi rirambwiye ngo: "No, imbere yawe ni heza." Mu by'ukuri najyaga nsaba ngo: "Ese nakongera nkishima?" Uzi kubabara, ibiryo birahari, amafirigo aruzuye, nta kintu wabuze, ariko irungu, irungu, kumva uri wenyine, irungu. Ibi bihugu byo hanze turabyirukira, ariko bigira irungu gusa. Ushobora kwicwa n'irungu. Hari umuntu wigeze avuga ngo ntakica nk'irungu. Irungu rishobora kukwica ugapfa. Abazungu dukorana baranyanga, urumva kumbona nirabura baravuga ati, mbese bafite ukuntu bavuga imyanda, bakavuga ngo ni izibara, bakavuga ati: "Izibara Afurika, izibara, izibara." Mbese ni ibintu bya takataka, ni uko batwitaga. Noneho ndi muri abo bantu, ikindi ndi umukristo, sindi n'umuyisilamu. Imana ishimwe. Ariko aho niho nari nagiye gukura kaminuza yo guhagarara muri uyu murimo. Nabaye nkigerayo ku biro, barambaza ngo: "Uri umuyisilamu?" "Oya, ndi umukristo." Ubwo rero kuko uri umukristo, uri n'umunyafurika, ariwe mbese ho noneho ubu birangije. Amen. Narariraga, hari igihe nahamagaraga umugabo ndira amarira, ati: "Noneho ndakora iki?" Ariko ni iki? Nta kindi, stress. Baraguhemba, barakubwira ngo ikintu cyose ushaka, ariko uri wenyine. Reka mbabwire, niba utabashije kuba igiharamagara ngo umenye gusenga uri wenyine, umenye guhamya uri wenyine, umenye guhamya uri mu bamwemera n'abatamwemera, ntabwo uzabasha kugera imbere aho imbere aha. Nutinya korona, aho imbere ntabwo uzaharenga. Amen, haleluya! Senga bishoboka, bitanashoboka usenge. Amen. Byemera, bitanemera. Haleluya, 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 haleluya! Byose mbese mu nzira zose ukore. Amen. Rero turashima Imana itwemereye uyu munsi. Nababwiye ngo sijya ngiye kubwiriza, ariko wowe wageze hano uyu munsi wumve ko ari umunsi udasanzwe ku buzima bwawe, wumve ko ari umunsi wo kuguhuza na Mose wawe uri bukuvane mu buretwa akakugeza i Kanani. Amen. Ukeneye Mose, eme ukeneye Mose, ukeneye Mose wo kugukura aha uri nonaha uyu munsi akakugeza muri Kanani yawe. Amen. Amen. Haleluya. Debora, udafite Mose iriya Kanada ntiwazayikandagiramo. Amen. Ariko uko biri kose Debora afite isezerano ryo kujya Kanada, afiteyo na connexion, ariko hari Mose wabonetse, hari umuntu wazanye iyo connexion. Amen. Amen. Rero hagomba kuba Mose ku buzima bwawe uri bukwambutsa akuvana mu buretwa akakugeza i Kanani, akakwereka inzira. Ikindi, abantu bose ba Mose bose ntabwo bazakugeza i Kanani. Haleluya, haleluya. Ba Mose bose uzi ntibazakugeza i Kanani. Dukeneye Mose ufite inkoni. Amen, haleluya. Dukeneye Mose ufite inkoni. Ba Mose ni benshi, ariko se Mose afite inkoni? Mose dushaka ni ufite inkoni, kuko nitugera kuri Yorodani iyo nkoni irakora akazi. Nugendana na Mose udafite inkoni arakugezayo. Amen. Imana ikurinde Mose wihaganyura gusa udafite inkoni. Imana ikurinde Mose ukubwira ngo jyewe ndarema. Uwo Mose Imana imukurinde. Nigeze mpura n'umukozi w'Imana arambwira ati jyewe shaka ituro uze nkusengere, kuko gihe Imana impaye ubuhanuzi impa n'intsinzi yawe. Ndamubwira nti wate n'intsinzi, iyo ntsinzi ituruka he? Ngo jya Imana ihita impa intsinzi yo guhita biba. Ndamubwira nti iryo turo naryo nabona intsinzi, aho afite n'intsinzi irabimbwiye, ariko impaye n'intsinzi, ariko iyo ntsinzi igendana n'ituro. Imana ikurinde ba Mose nk'abo mu izina rya Yesu. Imana iguhe Mose ufite inkoni yonyine, iyo nkoni niyo ukeneye mu buzima. Imana ishimwe. Rero twakira umukozi w'Imana atugezeho ijambo ry'Imana, turakomeza dusenge kuko turi mu masengesho, ariko kubera ko arimo arihuta turagira ngo acishe ijambo ry'Imana, naza kugira akanya ko kugenda nimumutekerezeho kandi mumubohore agende kuko yabisabye kare. Turakomeza turasenga. Amen. Kandi nzi ko nanone ahahagaza n'iminota yateguye ashobora kuyirenza kuko turasenga. Amen. Ndabizi neza tugiye gusenga, nubwo agiye guhaguruka mu ijambo ariko tugiye gusenga. Amen. Ndagira ngo uyu munsi ukure hano icyerekezo, ukure hano Mose, ukure hano connexion yawe ikugeza muri Kanani. Uyu munsi utandukanye n'indi minsi yose wasenze. Eme umaze imyaka niba ari 4 ku musozi ajyayo ubudasiba, uyu munsi utandukane n'iriya myaka umaze. Amen. Kuko igihe iki ni igihe cyo gukoreshwa iby'ubutwari. Amen. Haleluya. Iki gihe kirageze. Debora, nujya ahantu ugasanga bicaye barangaye uhita ufata ijambo. Numara gufata ijambo urifata urifasha. Iryo yerekwa nararigeze. Mbona ngeze ahantu hari ngombwa hari undi mukozi w'Imana ugomba kuvuga, ariko mbona bararangaye, ndavuga ngo reka mbe mbegeranya umukozi w'Imana abahuguka. Mbona abantu barangose babaye benshi cyane, aje abura aho ahera kuko ninjye watangiye, arambwira ngo wowe komeza. Komereza. Amen. Haleluya. Iki ni igihe Imana igiye kwicaza ba Mose badafite inkoni. Amen. Ba bandi b'ibitangaza gusa, ariko njye icyo nakwisabira amavi kumukeka, ayo mavi niyo agiye kukugeza muri Kanani. Ntabwo ari jyewe ngo naguhanura ibitangaza, nabihanura ukabisiga aha, ariko amavi yawe ntabwo uzayasiga hano, muzagendana. Amen. Imana rero imuhe umugisha cyane umukozi w'Imana. Reka twemerere Eme amusengere amwakira mu ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha cyane. Uwiteka Mana yacu, turashima izina ryawe rikomeye, turashima izina ryawe imbaraga. Mwami Imana yacu, twabara agaciro k'ukuri. Ni ukuri Imana imitima yacu iranezerewe kuko tuzamura Imana. Uhabwe icyubahiro ku bw'umuntu wese ubona umwanya wo kuzamura. Umukozi wawe arahagurutse agacuza ijambo ryawe, ntaba ari we, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ijambo avuga, Mana, nawe mutima twayumvishe neza iyo waduhaye, Mwami. Ureke, Mwami, kandi ubwo bwo kuduhugura, kandi, Mwami, imitima Umucunguzi Mwana mutanze Mwuka Wera amutumenyesheje. Shima Yesu Umucunguzi, shima Mana yamutanze, shima nawe Mwuka Wera wamutumenyesheje. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubonanye. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubonanye. Abiringiye abantu barabahemukira, ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni. Wowe ntunyuremuka kandi ntukoze isoni. Habwa ikuzo, Mana yacu, kuko urabikwiriye. Wowe ntunyuremuka kandi ntukoze isoni. Habwa ikuzo, Mana yacu, kuko urabikwiriye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Ariko reka mbaye mvugeho akantu gatoya. Yesu nashimwe. Mwavuze kuri Mose, ariko Mose uyu Imana yamutoranyije ise na nyina batarabana, batarabonana. Ni nayo mpamvu ngira ngo mbabwire ijambo rikomeye, munarimenye, munarisobanukirwe, rinababemo, muzaribwire n'abandi. Ibi Imana yabibwiye Yeremiya, iramubwira ngo: "Nakumenye ntarakurema, nkweza utaravuka, utaraba urusoro mu nda ya nyoko ndakumenya, ngushyiriraho kuzaba umuhanuzi uhanurira amahanga." Yesu nashimwe. Ntuze kugira ngo ibyo uri gukora none ubikoze ubu, ahubwo Imana yo yabimenye kera itari yakurema. Yesu ashimwe. Ingorane zose n'ibyo wanyuzemo byose ni ibitegura umuhamagaro, kuko ndagira ngo mbamenyeshe iki kintu. Satani ajya amenya icyo tuzaba cyo tutari twavuka. Yesu ashimwe. Satani ajya amenya icyo tuzaba cyo tutari twavuka, akamenya ngo Debora azaba umuntu ukomeye, agatangira gutegura igitero cyo kukurwanya utari wavuka. Yesu nashimwe. Mose Imana yamumenye atari yabaho. Satani nawe amenya ibizaba kuri Mose atari yabaho, ategura igitero kwa Farawo cyo kugira ngo barwanye umwana wese uzavuka muri icyo gihugu. Yesu ashimwe. Binaba ngombwa yuko banabishyira mu bikorwa, ariko abagore b'Abaheburayo bari muri icyo gihugu, abazi Imana mu kurenga, bishatse kuvuga ngo Imana igitegura uburyo izakurokora n'aho izakurokorera n'abazakurokora weho utari wabuka. Yesu nashimwe. Uraza kuvuga ngo Imana yateguye bariya bagore mu gihugu cya Egiputa b'Abisiraheli baba muri minisiteri yo kwa Farawo yo kubyaza, kugira ngo Mose azarokokeremo. Abazi Imana muvuge nka bishatse kuvuga ngo no muri iyi nkubiri, no muri ibi bibazo bya korona, Imana ifite abo yateguye kugira ngo mwebwe muzarokoke iyi nkubiri, ariko mwebwe mutabizi. Ngo nuko ngo abo bagore baravuga ngo abagore b'Abaheburayo bagwiza imbaraga, n'iyo bagiye kubyara twebwe dusanga bamaze kugira gute? Kubyara, kugira ngo Mose agire gute? Avukemo. Yesu ashimwe. Aho amariye kuvuka, Mose amaze kugera ku isi, ndagira ngo mbabwire uburyo Satani ajya amenya icyo tuzaba cyo tutaranakura. Aho amariye kuvuka, n'ubundi Farawo aravuga ati: "Ntabwo ndi bushirwe, reka ntegure uburyo abana b'abahungu uhereye ku wavutse kugeza kuri imyaka 2 ari bupfe." Ngo ndashaka kuvuga ngo aho data na mama batabaye, haleluya, aho imbaraga z'abana b'abantu zijya zigira gute? Zirangirira, aho ngaho niho Imana ijya itangirira kugira gute? Gukora. Abazi Imana mu kugenga minsi. Ngo nyina wa Mose igihe kiragera na se baricara baravuga ati: "Guhisha Mose birarangiye, turabirambiwe." Nyina ngabo hakato aragenda ajugunya hariya hirya mu ruzi rwa Nili. Akamweka ndani ya kasafina na kumrusha juu ya maji. David, reba umwana wibyariye. Ona mtoto ambaye Reba umwana wibyariye. Umugore n'umugabo baricara bavuga batumva mo kubaho ko wamekaa chini birarangiye, kuguhisha birarangiye, Imana yacu nayo ubwayo yananiwe, byarangiye. Ngo barangije barafata baravuga bati: "Genda basi, wapfa wakira, Imana yawe ari izagukiza." Kupona Mungu wako akuponye. Ubundi hari ikigero ugeramo inshuti zikaguta, umugabo akaguta, abana bakaguta, so na nyoko bakwibyare bakaguta, n'abahanuzi bakakuvaho. Icyo gihe nicyo gihe Imana iba igeze igihe cyo kugira gute? Cyo gukora. Abazi Imana muvuge ngo amina. Ngo Mose bagera igihe se na nyina bamwibyariye bamujugunya, bamuta hariya mu ruzi rwa Nili, bamujugunyamo. Ndashaka kuvuga ubutabazi bw'Imana mu gihe ibintu byagize gute? Byarangiye. Haleluya. Kuvuga ndagira ngo nkubwire ngo Imana ishobora kugutabarira aho ibintu byose byagize gute? Byarangiye, byakomeye. Ngo noneho kubera ko Imana atari nk'abantu, abazi Imana muvuge ngo amina. Imana atari nk'iki? Atari nk'abantu. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana igutabariza, ikuzanira igisubizo aho abantu bagize gutya? Barangiye, byananiranye. Ngo nuko ngo Mose Imana ihagurutse umukobwa wo kwa Farawo. Abazi Imana muvuge ngo amina. Reba umuntu wari bukwice akaba ariwe Imana ihagurutsa kugira ngo agutabare. Aje kugukiza. Kusimamisha ndio kuja Igisubizo cyawe cyava no ku mwanzi wawe. Majibu yako yatatoka. Abazi Imana muvuge ngo amina. Imana ngo ihagurutse umukobwa wo kwa Farawo, ngo aramanuka. Commande biblique iravuga ngo mu ruzi rwa Nili buri mwaka bahatambiraga ibitambo by'amaraso. Ni nayo mpamvu Bibiliya iravuga ngo kugira ngo Mose azarokore Abisiraheli byari ngombwa ngo yinjire muri rwa ruzi abanza guhumana. Maze Imana muvuge ngo amina. Kugira ngo Imana izagukoresha iby'ubutwari nuko ibanza ikakujyana mu kibazo, kugira ngo mu kibazo abe ariho uzahumanukira. Maze Imana muvuge ngo amina. Ndi kukumva cyane. Ko Ndafashijwe. ntabwo Mose yari buzarokora Abisiraheli atarabanza agahumana uruzi rwa Nili rumenwamo amaraso y'Abayisiraheli buri mwaka. Byari ngombwa ngo mbere na mbere kugira ngo atabare Abisiraheli byari ngombwa ngo abanze yinjire muri rwa ruzi arumwana. Abazi Imana muvuge ngo amina. Byari ngombwa ngo ubanze winjire mu kibazo mbere y'uko ikibazo kigira gute? Kirangira. Yesu ashimwe. Abazi Imana muvuge ngo amina. Ariko bana we, ngo nuko ngo Mose ngarangije. Ngo akigera mu mazi, ngo Imana iteza ikibazo ku mukobwa wo kwa Farawo, ngo kandi hari amapisine menshi, ngo ariko ngo yumva muri we ageze inyota, agize ikibazo cyo kujya kogera mu ruzi rwa Nili. Abazi Imana muvuge ngo amina. Imana ishobora guteza ikibazo, igateza ikibazo. Ndashaka ngo none uyu munsi musenge Imana igenda iteza ikibazo aho kitari kiri, kugira ngo ubutabazi bwawe bwihute, ibyo bita mu Gifaransa intervention. Maze Imana muvuge ngo amina. Imana iteza umukobwa wa Mose ajya koga, ngo agiye koga, ngo arangije ngo abona agaseke. Oyo, aravuga ati: "Mana we, aka kantu ndumva ngakunze." Hari igihe bashobora kukureba bakavuga, ushobora guteza ikibazo, bakabona wari wararindagiye, ariko Imana ikakugirira impuhwe. Wari umwanzi wakaba ari ukugirira iki? Impuhwe. Ngo ni uko umukobwa wa Farawo ngo yumva akunze ako kantu. Amaze kumva ngo agakunze, imbabazi zimuzamo. Ngo yumvise agakunze, ngo arangije aragenda ajya kukareba. Apfunduye, ngasanga harimo umwana. Abazi Imana muvuge ngo amina. Ngasanze harimo umwana, ngamenya ko ari umwana w'Abaheburayi. Umva de, amenya ko ari n'umwana w'iki? W'Abaheburayi. Amenya ko ari umwana w'Abaheburayi uri kugira gute? Uri guhirwa. Ariko kubw'imbabazi z'Imana, haleluya, ngo yumva muri wagize imbabazi. Imbabazi, ariko Imana yantereje umuntu imbabazi ndi. Yesu ashimwe. Ngo yumva muri wagizemo iki? Imbabazi. Ngo yumvishe muri wagizemo imbabazi. Yesu ashimwe. Ngo yumvishe muri wagizemo imbabazi, ngo nuko Imana, haleluya, iba yateje mushiki wa Mose witwa Miriyamu. Ndashaka ngo nkubwire ngo nubwo Imana izagutabara, ariko hari n'undi muntu uri bugufi bwawe. Maze Imana muvuge ngo amina. Nubwo Imana iteguye umugambi wo kugutabara, hari umuntu Imana igomba gushyira bugufi bwawe, ugomba kukugeza ibwami vuba byihuse, ugomba Imana guhera akiri kumwoza. Amubwira Imana, amubwira Imana, amubwira Imana, amubwira Imana. Ngo bigeze mu gihe cy'imyaka 6, ngo Mose ngo barangije bamubwira ati: "Umwana wacu amaze gukora, igenda." Kuko nyina wa Mose ntabwo yagombaga kuguma iki? Ibwami, kubera ko atari umunyamuhamagaro. Nubwo abantu turi kumwe, ariko hari abantu tutazagumana kubera ko tudafite umuhamagaro umwe. Abazi Imana muvuge ngo amina. Hari igihe kizagera badushyikiriza igisubizo, ariko bongere bakorere turi tube tukiri kumwe, twebwe twikomereza mu muhamagaro wacu. Abazi Imana muvuge ngo amina. Ngo Mose arangije, uwo ni umuhamagaro. Ndashaka kuvuga ku muhamagaro gato cyane. Bwana Yesu asifiwe. Ndashaka kuvuga ku muhamagaro gato, ariko hari ijambo nshaka ko tuza kuganiraho mu minota. Bamaze kuwunga, Ababembe bahageze barebana bati: "Tubiterure twigendere." Bageze baravuga ngo: "Ya, twaba duhemutse, kuko hari bene wacu nabo bari kubabara." Amen. Hari akantu nabonye kavuga ngo nushobora gukora ikintu cyiza, jya ugikora ugifite umwanya, kuko hari umwanya utazabasha kugikora, ubwo umuntu azaba ari gupfa ntacyo uzaba ukimufashije. Ariko niba ubishoboye kano kanya, gira icyo ukora. Amen. Niba hari icyo ushoboye kugira ngo Hema abeho, ni nyikore. Niba hari icyo ushoboye kugira Chantal abeho, reka ngikore. Uwo ni wo murimo wa Dorukasi. Amen, haleluya. Ababembe barasubirayo, baravuga ati: "No, ntabwo twakira twenyine." Basubirayo hahandi kuri rya rembo, babwira umwami ati: "Nyamuneka, hariya mwebwe nta makuru mufite, ingabo zahunze, abatware bahunze, none turicwa, ibintu byose babitaye, muze tugende murebe." Haleluya. Bagezeyo basanga bataye ibintu by'agaciro, baraterura byose, baragenda baragurisha ibintu, baragura ibintu, bashyira hahandi impunzi zari ziri. Ya ndengo y'ifu itangira kugura shekeri. Abantu baza babyigana, babyigana, baza gufata, baza gufata, baza gufata, baza kugura. Wa muntu Elisa yari yabwiye ngo: "Uzabiresha amaso, ntuzabijyaho," baramukandagira araturika. Fata biriya, ariko arabibona ko byabaye. Haleluya, haleluya. Imana rero nijya kuguhuza na Mose, ntabwo uri bumenye aho aturuka. Imana ishobora guhera muri wa wundi usuzugura, Imana ishobora guhera muri wa wundi ubona ku muhanda wanze kugaburira, Imana ishobora guhera muri wa wundi wo wabonaga asuzuguritse, yaza kugusaba icumbi ukarimwima. Haleluya, haleluya. Imana igahera kuri uwo nguwo, akaba ari we Mose wawe. Amen, haleluya, haleluya, haleluya. Njya avuga ngo ariko ubu nk'umuntu wanze kuncumbikira kiriya gihe koko yaruhiye iki? Amen, yaruhiye iki kweri? Iyo aza kumenya uwo nzaba we, yari kumfata neza ahubwo. Amen. Ntugasuzugure umuntu. Umuririmbyi yaravuze ngo nubona umukobwa wubaha Imana, ntukamusuzugure ngo nuko ameze gusa. Nubona umupfakazi uri hariya wubaha Imana, ntukamusuzugure ngo nuko yapfakaye, ahubwo wowe mwiyegereze, kuko ntabwo uzi icyo ari cyo, ntabwo uzi umurimo imbere, ashobora kuba Mose wawe. Amen, haleluya. Rero tujye gusenga Imana ku musozi umazeho iminsi, uburetwa umazeho iminsi kwa Farawo, uburetwa wakoreshwagayo. Guhera uyu munsi Imana igushyikirize Mose, hanyuma winjire muri Kanani. Amen. N'ayo masengesho turi gusenga, ntabwo turi bujye ku ruhande rwa sujet yacu, turimo turasenga kugira ngo tuve mu buretwa twinjire muri Kanani. Ese uburetwa bwawe bwari ubuhe? Basi utumwa wako ulikuwa upi? Uburetwa umazemo iminsi ni ubuhe? Uburetwa bw'agasuzuguro, uburetwa bw'igisuzuguro, warasuzuguwe, abantu bagufasheho ijambo. Ubwo buretwa ubusohokemo mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Ubwo buretwa ubusohokemo mu izina rya Yesu. Haleluya. Ni wowe muntu abantu babonye babona nta cyiza cyakubaho, ariko ndagira ngo nguhumurize ngo nta joro ridacya. Amen, haleluya, haleluya. Theo yararirimbye ngo abantu babona yuko ibyiza atari we bibereye, ngo Imana yo yakubona ngo ikabona uruta ibishongore, ngo ikabona uruta ibikwerere, kuko Imana yireba mu mutima. Haleluya. Ibintu abantu bakubonagamo kubera uburetwa urimo, ndagira ngo nkubwire ngo ugiye gusezera ku buretwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Kandi uwo munsi nibakubona bazatangira bavuga ngo se niwe, ngo cyangwa asa nawe. Haleluya. Nawe uzababwire ngo ni jye, ijuru ryaranyibutse, ninjiye muri Kanani yanjye. Amen. Abantu bazi ngo Kanani iri mu ijuru, Kanani hano kuri iyi si dufite Kanani, kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo Petero amaze kubaza Yesu ati: "Ese twe twagukurikiye tuzahembwa iki?" Aramubwira ngo tukiri muri iyi si, mukiri muri iyi si muzakubirwa inshuro 100, ngo kandi cyongeyeho mbahaye n'ubugingo buhoraho. Ukiri muri iyi si wari wabona inshuro 100? Warakubiwe. Tuhagarare mu isezerano. Haleluya, haleluya. Duhagarare mu isezerano kuko dufite ubutware. Amen. Dufite ubutware bwo gutegeka, ahubwo icyo dusabwa, duhagarare mu isezerano. Inshuro 100 tugomba kuzibona tukiri muri iyi si. Amen, haleluya. Ariko Satani yagufasheho ijambo, abantu babona ntacyo umaze, nawe ukabona ntacyo umaze. Amen, haleluya, haleluya, haleluya. Ngo barebye ngo abanaki, ngo barangije baravuga ngo bakatwita inzige, ngo natwe kuko ngo twireba tukabona turizo. Amen, haleluya. Njyewe umwarabu yaraje arambwira, ibaza umuntu ukumbwira agafuka k'umuceri, ngo terura agafuka k'umuceri k'ibiro 50. Njyewe uyu rero, kubera bo ni abagabo barebare nka ba banaki, barebare banini. Maze rero umukecuru waho narindi arambwira ngo mujye hejuru muzane muri stock ibyo kurya nyine, umuceri washize hasi, tumanukane uwo bari buze gutera. Arangije arambwira ngo uwuterure. Naramurebye ndamubwira nti: "Nawe uterure." Ndamubwira ngo: "Nawe uterure, si uri umugabo se? Uterure." Abandi rero ngo ntibabasubizaga, njye rero nazize gusubiza. Amen. Ariko. Byatumye bantinya, barananyuba. Fanya hivyo waniogope. Kubera ko abazungu bo muri Filipine bo bamenyereye uburetwa, bo baracyameze nko kwa Farawo. Noneho njyewe nta buretwa nzi. Rero nushaka kunshyiramo uburetwa, ntituri bugendane. Arambwira ngo ni ngo terura agafuka k'ibiro 50. Jyewe w'umugore ndamubwira nti: "Wese wagateruye kariwe mugabo." Sitaweza. Arandeba, aragenda. Wewe beba ndio mwana. Amen. Reka nkubwire, jya wihesha agaciro. Wikangwa ngo ni abagabo barebare, ngo babanaki, ngo banini. Baragukanga gute ufite Kirisito muri wowe? Wanakutisha kwa nini ukiwa na Kristo ndani yako? We kureba ibintu bije bikugose, ngo mu muryango nashatsemo ngo nabo baranyanga. Nawe ugende wigira akantu, ugende agahinda kakwice, ukunjame, ukonje. Gute se ufite Kirisito? Kwa nini? Gute ufite Kirisito? Amen. Ufite Kirisito. Uko na Kristo. Niwe mugabo w'ukuri, niwe munyembaraga. Ni gute abantu bagupfundikira? Ibohoze, wivane mu izina rya Yesu. Manura imbaraga zawe, Mana we, zikureho ibyananiranye. Manura imbaraga zawe, Mana we, zikureho ibyananiranye. Manura we. Oh, oh, manura imbaraga zawe, Mana we. Imisozi yananiranye ubeho ntambara zananiranye, imbaraga zose zananiranye. Ubukene bwananiranye, imbaraga zawe Mana. Oh. Ntawizeye ijambo ryawe unanirwe gukora ibyananiye abana b'abantu, urabishoboye. Ntawizeye ijambo ryawe unanirwe gukora ibyananiye abana b'abantu, urabishoboye. Ukuboko kwawe ntikwaheze unanirwe gukora ibyananiye abana b'abantu, urabishoboye. Ukuboko kwawe, Mwami, ntikwaheze kunanirwe gukora ibyananiye abana b'abantu, urabishoboye. Ibyaha byose byananiranye kurweho imbaraga zawe, Mana. Imisozi yeah. Amen.